Mureke. Kunyabiza ni iki? Ko mwabiza ni iki? Ngwino hano nkubwire. Ntago wambwira, ndumva ntago napfuye amatwi. Umuhamagara ntibikize. Nzanira iriya ntebe. Abuja kiraremere. Terura si ibyo uterura. Kazi ntabwo ibishyimbo kare ngo utoranye, none reba isaho zigeze, wari ugikora iki? Ibishyimbo ntushobora kubitoranya wowe ntufite intoki. Ntungema aha, nakubazaga gusa. Aha niba udashaka kumbwira hamana. Nk'iki cyavugwaga he koko? Papa nawe aba yabuze ibyo ahurura n'ubu se nk'iki yakijyanaga he? Kiza gutera isesemi gusa. Bandorera umwana wiwe. Papa nawe rwose. Abantu nabo ni abagome. Cyagiye cya kibosi nacyo gushyiramo ibi bintu. Arahisha uhoho, ahareka naza yitotombe. Ibyo se bite? Pu. Jinga. Seti, Seti. Kunyabiza ni iki? Ko mwabiza ni iki? Ngwino hano nkubwire. Ntago wambwira, ndumva ntago napfuye amatwi. Ngwino nkubwire hano. Gira vuba. Umuhamagara ntibikize. Nzanira iriya ntebe. Ha. Kujya kwizana nta maguru ufite se? Wowe ntuyafite, genda unzanire iriya ntebe. Uyishaka. Ihute, genda unzanire iriya ntebe niko Kandi ari wowe uyishaka wajya ukayizanira. Genda unzanire iriya ntebe. Wanga Wumvise cyangwa nturi kumva? Ihute. wangabanya amagambo Genda nawe unzanire ukajya iriya kwizanira. ntebe, ihute. Ntatagiyeyo. Mvuze ngo iki? Ihute, mva imbere, genda unzanire iriya ntebe nicare hano. Sha, ariko buretse nanjye ninkafatisha. Ihute, gabanya umunwa. Sha, nabusha we. Subirayo uzane iriya nini wakigoryiwe, nkubwire iriya nini. Ntabwo nkubwiye kano gatoya, genda uzane Ese iriya. si intebe, Gisubizo icyambere ni si iki ngiki, gisubizo kijyane hariya. Icyambe nini. Ihute, terura ujyane hariya unzane iriya nini. Niyo nshaka. Nuyicaraho urabikeze. Gira vuba, terura ujyane iriya nini. Nabusha kiraremere. Terura si ibyo uterura. Terura yose, yiterure. Ariko umuntu wagiye icyo ahubwo wowe ngaho mu gitaro wowe wabijuru. Terura, gira vuba, nzanira hano. Kugira ngo nabusha. Nakubwiye kuyiterura, ntabwo nakubwiye kuza uyikurubana. Ahubwo hari iyindi tekinike nungutse. Hari ukuntu kera twayiteruraga nk'uku. Ndafasha kuno nkwere. Ndamwereka akantu mfasha kakabaho katongera kagaho. Urimo urabwira nde? Terura, ntabwo nakubwiye ngo uyikurure. Umva. Gira vuba. Ubiterure Tegera. cyangwa ubireke. Kose gashaka naka ko nta yindi kazi. Urantegeka cyangwa nijya ugukoresha? Ahaha, nakubwiye yuko utantegeka. Ahubwo Ntabwo nkutegeka, gira vuba. Ntacyo mu maso y'umutinya, ahubwo nkutinya icyo uri cyo. Ah, iyaba wari ubizi rero wakabaye Wa wagize. musumari w'inyuma uvuyemo. Terura ngegera, zana hano, ihute. Ntabona va mu nzira se, si ibyo se? Kare kose se. Wowe nutivumba we tuzawuvana. Sha, ariko ari umunsi umwe uzibeshya nkajya nkuraho twa tuntu, uko mbikoze wazanyinya. Ariko Rubori we! Sishaka kuza utera intambwe nk'aho tugiye kugurisha. Muragangiye kuba impumyi kugira ngo nzamenye metero ziza hano, ngomba kuzanira inama. Ndabyumva, ahangaha ntabwo ari mu kwaso cyangwa ntabwo ari mu kwa nyoko, uza utera uko ubibonye. Humura, nawe uri umukozi, uri kajyaruguru. Maze wowe uri rwesa amatongo. Humura, byose ni bimwe. Mfase mwana, shaka akazi kaba kanyisha. Reba mabuja, ngo nyoze ibi bintu byo ari ibyugi, ngo mbihanagure, ngo mworope. Nawe niko biba bimeze mwana. Kareka ku karengane, si iwacu, ni muri Kongo. Aho ahubwo rero sha, ahubwo nari nibagiwe nicyo naguhamagare. Nyihera za karita zanjye ngire ku muhanda njye kwikinira. Nazisajije inkwavu. Si ikigoryi ubwiye ngo iki? Nazisajije inkwavu. Rero shahu urupoli, ngenda kumena igitwe, ngenda utamezi ikarita zanje. Nazisajije inkwavu. Zanjye. Za mabuja. Urusoro hwinini. Genda wasanze. Nagukubita. Uzizaniza nkiva mu nda ya mama wawe. Kugira ngo njye navuye mu nda yanjye. Yaba ari iy'igikeri. Nawe mabuja ari kunyiyenzerezaho bamuginga we, bamuginga we. Sibura mwana, barambwiye ngo utambitse ukamanuka inyuma y'imiyenzi, si imiyenzira kwa Gasasira hepfo hari ko ndumvagara yewe sha, ziranguge ko mugaragurika we, sizingetura we, ko mugwanaga sha, sigasiga karonsha we. We ko mwangeturamo we, zimihirimbiri zikadahwema zo we. Iki cyanjye, uru rwo rwo ni rwanda. Urawahe? Uricakadahwema kusaga nk'inguge, dore ukuntu yabaga nk'ikinyugunyugu sha. Hano si niho kwa Gasasira mwa? Kwa Gasasira we bandanje. Bakurangiye, reba icyo kintu cy'umukara kiri mu ikoti. We bandanje kwa Gasasira nahasha. Muri icyo kigo munini cyane. Kandi ubu nk'iki koko kiba kimagara imbere, twagiye twajya hepfo. Kumuhangana. Uyu nguyu we aturutse uje hano kumara iki? Yebaba we, none sa no kwa Gasasira da. Ushobora kujya kure kwa yambwa ikakwemeza. Ahangaha ntabwo ari mu rugo, uza we barukankamo, ahangaha ntabwo ari mu muhanda sha. Zo mbwa twagwananye ku ntambara shikaramu kabwerabwe ese sha, nyoko buja ariyora. Yabahaye se bwo bw'umukeneke? So buja se. Ntaho hari. Gahuyu kabi kabwerabwe gawe n'amaci hemwa turanyubaha. Igisaza cy'ibikwato bitabi, ubundi nkaho uje gukora iki usibye kwica gahunda z'abantu? Wesha mbega sasi. Aha ntabwo ari mu rugo rwawe, uri kwabizamo sha. Yabwe utongera kunyabiza nko guha nyoko, uragenda gatega. Urigiye hese? Garuka hano, ahangaha ni mu rugo rwawe, wowe uri kugenda nk'ujya iwawe. Ko karebaga n'agahuyu kabi kuja gisa n'akadahwema, uruta inyugunyugu ubundi. Hano ni mu muhanda uri kugenda. Mufate, mufate. Uri kujya hehe? Kundeba uko ntiwandenzaga, uragenda gake gake. Cyangwa se njye wayandenza. Gashaka Gasasira we. Garuka. Inkozi z'ibibi z'abana ra. Uri kujya Wowe inkozi nziza. Wowe ari inkozi y'ibyiza. Bashishwa kwinyo hamo y'Imana. Uri kujya hehe? Bashamba byirere. Uratubwira iki? Reka mbinginge impamo y'Imana rero urenje kureba nyokobuja. Nta nyokobuja uhari hano. Arahari. Yaba hahise bwabwo yaba adahari. Reka nkubwire nawe numva ufite amagambo menshi kujuresha agana kadahwema, reka baguha ikirayi kimwe cara hariya ndamubwira guha ikirayi sha. Cy'igitanu. Reka ntambuke. Ntabwo ujyanye. Ko kareshaga n'intuza katurebe sha. Oya. Katurebe uraresha utera ego ni mwana santimetero 20 sujaga kunyara mbona wagwamo. Ntabwo urenga aha. Yewe sha. Subira inyuma. Kabwira bwa gahure Nawe amaze sha. Nawe ujya. Singetura. Nawe ujya. Musaza musaza akira agatebe uriya musaza ngiye nduba. Akira agatebe. Akira agatebe. Yaka nsida we. Akira agatebe. Muze wawe uruwahe? Cyaga hanga. Komera yo komera sha. Komera cyane. Uruwahe wowe? Singetura rakujusaga. Uruwahe ko ndebuza. Muze yicare. Yicare. Ya. Uriya ngiye nduba. Rubahaga gahuyo kabi jureshaga nkakadahwema kirisi wagihaye ikirayi ujye kwicara ku irembo barabaye ikirayi. Ushaka nde uje hano gukora iki? Mwe mugiye kwicara ku irembo barabaye ikirayi, mugende mugende sha, mwese mugende barabaye ikirayi. Wasanga uje no guteta mabuja. Genda baraguha ikirayi kimwe sha, ujye gushaka nyuma. Ndabibwira bose mama. Kansiri gisira nkunguzi yarahukanye ku manywa gihangusha none si jewe ma yo makuru kisema yo rikeza ni mama Sonyeni y'Imana. Kansirida. Hoye nese yo Kansirida we. Urabizi naza kari hano. Ese ko bamwe gucakukanye kwa Gasasira. Yewe Kansiri sirankozi yabaye araja ahandi nkaba nayobye. Ese nuriye? Ko nuko Imana uri keza. Yego sha barakiraje. Yewe sha be Kansirida ra. Naho ubundi sima Kansirida bambye niyaje kwa Gasasira irango ryafite agahuyu kabi. Cambaraga ibigutiya bifite agahuyu. Beburetse muri esi ko buranje ko bishanyutse uvuga guvuyeho. Nundi urabona wari umwenda. Ayo nje ndi umusirimu sha. Kansirida ntiyarazi ko gute yari yaratinze. Noneho yahukaniye iwanyu. Ubu ni sogosenge yo kwa so nyita nyokora mubwiraga nyoko wanyu kwa so wanyu. Ingo sha sogosenge cyane nyogosenge. So wanyu kwa nyoko wanyu. Kabwera bwe. Uzegabanya umuntu. So ntamufashe yimije ingurube sha. Sogosenge ya nyogosenge mumfashije. Izina rya Yesu. Sinkozi ibi birimo ko. Abazimu bashya. Yona ihoho apocho buriya nje gosuje wanje. Urumva naje ndaguhahe. Washanye mama Imana urasa nk'inyama y'inyoni. Abasaza barifuza ndabazi. Mbegutunwa. Ye baba we. Kansiri. Komera Kansiri dawe. Mwiziri, sanze uvuga ngo iki? Mama y'Imana. Uvuze ngo? Uvuze ngo iki? Subira mu magambo uvuze. Ese nawe ntugakabye. Biryo uwiziri. Agahuyu karashijera. Biryo uwiziritse. Ye. Niwe ndi kuvugana nawe. Ye. Sanze uvuga ngo iki? Ni naje kugucura. Uvuze ngo?